Imana udasiba juhora uyisenga kandi uyumvire Joana nabayo umuco n'umwana w'intama umunsi umwe ndawinjiramo kunda kumva amakuru y'umugwa uri kura hatagera ibyago kandi umuco n'umwana w'intama umunsi umwe ndawinjiramo haleluya niko mvuza impundu haleluya nzinjira mu mugwa haleluya ndi hafi kujayo umunsi umwe nzawinjiramo haleluya niko mvuza impundu haleluya nzinjira mu mugwa haleluya ndi hafi kujyayo umunsi umwe ndawinjiramo abazaja muri ico gihugu bazaba bambaye imyenda yera babikiwe ikamba ry'izahabu umunsi umwe ndawinjiramo abazaja muri ico gihugu bazaba bambaye imyenda yera babikiwe ikamba ry'izahabu umunsi umwe ndawinjiramo haleluya wuzuye ibyishimo haleluya nzinjira mu mugwa haleluya ndi hafi kujayo umunsi umwe ndawinjiramo haleluya nuzuye ibyishimo haleluya nzinjira mu mugwa haleluya ndi hafi kujyayo umunsi umwe ndawinjiramo tamarira bamuru wo mugwa tamuruhu bayoni tamara kandi ndwari ishobora kubayo umunsi umwe ndawinjiramo tamarira bamuru wo mugwa tamuruhu bayoni tamara kandi ndwari ishobora kubayo umunsi umwe ndawinjiramo haleluya ntagushidikanya mu ijoro hari umunezero ntabwo mubabarura ijuru nirengeye kuzinjirayo haleluya ntagushidikanya mu ijuru hari umunezero ntabwo mubabarura ijuru nirengeye kuzinjiramo mwami yesu bana y'agakiza kacu byishimo by'abakomeye
turaguhimbaje turagushimiye muri iki gitondo cy'uyu munsi wa none. dushimiye ineza yawe n'ubuntu bwawe ugira, dushimiye kugira neza kwawe, dushimiye yuko umunsi umwe tuzabana nawe. abazaja muri ico gihugu bazaba bambaye imyenda yera, ngo kandi babikiwe ikamba ry'ubugingo. Mwami, watubika ikamba ry'ubugingo, watubikiye ikamba ry'ubugingo. Nta marira azaba muri uwo mugwa, nta muruho ubayo n'intambara, nta n'indwara ishobora kubayo. Mwami, duhe kukwiringira yuko umunsi umwe tuzabana nawe mu gihugu c'amahoro, mu gihugu wadutegurije. dushimiye igitondo ciza nk'iki wemeye kutuzutsa twebwe abangana gutya, tukaba duteraniye imbere y'amaso yawe, tukaba tuje kugushima. Muriri zavuga ngo asubuhi ninamkana Yesu ninashukuru. Haleluya. Asubuhi ninamkana Yesu ninashukuru. Nashukuru kwa mapenzi yake Mungu kuniamsha mimi. N'ubushake bwawe n'urukundo kubudubyukije. Nikikesha ninangoja Bwana Yesu kurudi kwake, na akija nitaimba haleluya. Haleluya, haleluya. Nami tuzakubona, tuzakubona, nami tuzakubona. Tuzabona ubwiza bwawe, tuzabona imbaraga zawe, tuzabana nawe, tuzabana nawe. Waravuze ngo aho ngiye kubateguriza ngo aho nzaba namwe niho muzaba. Ibyo turabyizeye, kandi uravuga ngo ntabwo dusize twenyine, ngo dusigaye umwuka wera, niwe wadushoboza mu rugendo. Japo tuna shida nyingi salama tuse, bila shaka nitafika nchi ya ahadi. Ninatamani nifike kwetu mbinguni, ni makao mazuri sana. Ninatamani nifike kwetu mbinguni, ni makao mazuri sana. Mana, dukumbuye kubana nawe, dukumbuye igihugu ciza wadutegurije, dukumbuye gakondo yacu mu ijuru. Turavyifuza mu mitima yacu. Turagukumbuye, turagukumbuye, turagukumbuye. Ninatamani sana kufika nchi ya Mungu Baba. Dukumbuye kubana nawe data we. Iyi si iraturuhije, iyi si iratunaniye, iyi si iratubabaza, iyi si iraducunda, idukubita hirya no hino. Mwami Yesu, ziringiro zacu bizima, tuguhaye ikaze, tuguhaye ikaze mu giterane kiki, tuguhaye ikaze mu itorero ryacu, tuguhaye ikaze mu ruhurirane mukuru, tuguhaye ikaze hagati mu bera b'Imana bateranye. Iki gitondo kiba igitondo kidasanzwe mu buzima bwacu. Japo tuna shida nyingi za laumatusi, Mwami Yesu, ariko tuguhaye ikaze muri ibyo byose, muri ibyo byose tuguhaye ikaze mu mitima, tuguhaye ikaze mu mitima. Abamaze kugera aha turagwegereje. Hariho benshi baryamye, tibyikunze, tibyakunze, tibyakunze, tibyakunze yuko bagifite umwuka w'abazima. Bamaze kugera ahacicikirwa, aho batabashije kuvuga ngo japo tuna shida nyingi, ibibazo byarangiye. Mwami we, mwami we, mwami, unigera mu ijoro ngo nzavuga ngo niki mwami, niki cyakukundishije, niki cyatumye ukunda. Je munyabyaha, je munyantegeki, nari uwo gucirwaho iteka, ariko urankunda, urankunda, umpa agakiza k'ubuntu. Biringiro bizima we, turakuraritse Mana nzima, tuguhaye ikaze Mwami. Abera bose bateraniye aha,
abana b'Imana bateranye ku bwawe, umuntu wese ubyutse ku bwawe, umuntu wigobotoye mu bitotsi, umuntu wigobotoye aho yari ari mu gitanda. Japo tuna shida nyingi za matusi, lakini bila shaka tutafika. Mwami Yesu we, duhe kugushima buri teka yuko nico waturemeye, duhe kuguhimbaza buri gihe yuko niyo ntego wadusigiye. Nta kindi wadusigiye, ni ukugushima no kuvuga ibintu byawe no kuvuga gukomera kwawe. Nico kitubyukije turaje imbere yawe kugira ngo tuvuge imirimo yawe ikomeye. Twarakubonye, twarakumvise, twarakwiboneye mu buzima bwacu. Hari umunsi utazibagirwa. Umuririmbyi avuga ngo nubona ko nkwibagiwe, Yesu we, Yesu uzanyibutse bya byuya byawe wabize ku bwacu. Nubona ko nkwibagiwe data we, nubona data ko nkwibagiwe, Yesu umufasha wacu, Yesu umukunzi wacu, uzanyibutse bya byuya byawe wabize ku bwanje, ko hari mu biti nijoro. Mwami Yesu we, nubona ko nkwibagiwe, Yesu uzanyibutse. Iyi si itujana kure tukaba twakwibagirwa, ariko Mwami turakuraritse, turakubwiye, turakwinginze, tugusabye imbabazi ngo nubona tukwibagiwe, Yesu we, Yesu uzatwibutse bya byuya wabize ku bwanje. Nta kindi cyakubijije ibyuya, nta kindi cyatumye urupfu rubi, nta kindi cyatumye ubambwa ku musaraba. Baragushinyagurira, baragutuka, kwari ukugira ngo naje azabone ubugingo buhoraho. Shimwa gitare cy'amahanga, shimwa buhungiro bwacu budashira. Nubona ko tukwibagiwe, Yesu uzatwibutse bya byuya wabize ku bwacu. Mwami duhe guhora mu nzu yawe, niko Dawidi yavuze ngo naje nzaba mu nzu yawe iteka, naje nzaba imbere yawe iteka. Uwo ni umugambi, uyo ni imihigo twahize. Mwami Yesu we, turavuga ngo natwe buri gitondo, natwe buri mugoroba tuzaje tuba imbere y'amaso yawe, tuzaje tuba imbere yawe tugusingiza, tuvuga gukomera uko tubishoboye kose. Mu ntege nke zacu tuba dufite, mu buzima butari bwiza dufite, ariko uko tubishoboye kose tuzaje tuguhimbaza. Data bujuru mu ijuru, yuko twarakubonye, yuko twagize icyo tubona, hari icyo twakuye kuri wowe, hari icyatufashije, hari icyatunyuze. Mwami Yesu, duhe kuba mu nzu yawe iteka. Habakuki aravuga ngo naho imitini itatoha, n'inzabibu ntizera imbuto, bagahingira ubusimyelayo, amashu akabura mu biraro. Mwami Yesu, ngo n'intama zigashira mu rugo, ngo nta kabuza ko nishima n'Uwiteka, kanezeranwa mu Mana y'agakiza kacu. Uri igitangaza Mwami, uri igitangaza. Nubwo twabura inshuti n'abavandimwe, hari abaraye bagiye, ba Pasiteri Theo n'abandi baragiye, ariko nta kabuza ko twishimana Uwiteka Imana yacu, tukanezerwa mu Mana y'agakiza kacu. Abera bararuhutse, baradutegereje. Mwami Yesu we, ni ukuri iyo nibutse igihugu cyo mu ijuru wadutegurije, ndavuga ngo Mana naje uzampe kubayo, mbane n'abera, abana b'Imana, abera bawe, abagukoreye imirimo muri iyi si, abihanganiye isi bakaba banesheje. Mwami Yesu we, ni byinshi muri iyi si bitunaniza, ni byinshi bituma tudashobora kwihangana, ariko iyo tubonye abera batabarutse barihanganye, natwe imitima yacu ngo naje Mana,
naje uzampa ikibanza niko umuririmbyi yavuze ngo naje uzampa ikibanza naje uzampa kubana nawe icyo ni icyifuzo cyo mu mitima yacu uwera w'isiraheli we naje uzampa ikibanza naje nzibanira nawe ubuziraherezo yuko aho niho imitima yabera ngo ije iruhukira ayi mwami Yesu we aho niho imitima yabera iziruhukira ngo bahatuye ni heza bafite umutima w'urukundo ayi mwami wanje we bafite umutima w'urukundo aho niho imitima yabera ije iruhukira mwami naje uzampa ikibanza nzabane nawe icyo nicyo cyifuzo data uje mu ijuru turaguhimbaje duhimbaje izina ryawe duhimbaje ubwiza bwawe iki gitondo cy'uyu munsi wa none turakwiyegereje mwami turakwiyegereje tuguhaye ikaze ngo uzubane natwe muri iki giterane uzubane natwe muri iyi nibature uzubane natwe aya masaha wigaragaze nk'Imana nzima abantu bongere babone imbaraga zawe bongere babone kugira neza kwawe bongere bakubone bundi bushasha babone imbaraga zawe babone kugira neza kwawe muri iki gitondo wuzuza amashimwe mu mitima yabo babone ibitangaza byawe mwami wanje japo tuna shida nyingi zalau matusi ariko ngo bila shaka tutafika tuzakubona iki gitondo kitwibutse igitondo cyiza cy'ubugingo cya gitondo bavuze ngo ubwo umwijima n'urupfu bizaba bitawe mu nyanja cya gitondo ubwo uzahagarara mu kirere urangurura ijwi uvuza impanda yawe abera bazazamurwa itorero ryawe rizazamuka haleluya Yesu igitondo cyiza kizarasa ngo umwijima n'urupfu bitawe mu nyanja umwijima n'urupfu bizatabwa mu nyanja amaze ngo abera bawe batambagizwe Yerusalemu sho wateguriye umuririmbyi avuga ngo ufite amatsiko n'ubwuzu ngo kuzaba muri icyo gitaramo haleluya mfite amatsiko n'ubwuzu bwo kuzaba muri icyo gitaramo ngo kizaba ari igitaramo gihebuje kizaba ari igitaramo gitangaje umwana w'umuntu uzaba uyoboye icyo gitaramo hari igitaramo cyiza cy'ubugingo bene data duharanire kuzaba muri icyo gitaramo umunsi umwe tuzaba muri icyo gitaramo tuzatarama mu gitondo muri icyo gitaramo naje zabayo nawe uzabeyo mwene data tuzabe muri icyo gitaramo aho tutazongera kurira ukundi aho tutazongera gutandukana ukundi mwami Yesu turaguhimbaje turagushimiye dushimiye ibigwi byawe dushimiye imbaraga zawe dushimiye urukundo wadukunze twari kuri mu byaha ariko uradukurayo kandi ngo dukuruze umugozi w'urukundo urwo rukundo nirwo rwatumye Yesu utanga umwana wawe waraturebye ureba n'ubwiza wari ufite mu ijuru abamarayika bahoraga bakuzengurutse n'ibizima n'ababakuru 24 bavuga ngo uwera ariko ngo uricara urabireba urabyitegereza ntibyari byoroshye warebye ubwiza mu ijuru buriyo urareba ariko uravuga ngo ibi si byo kugundirwa wemera kwambara umubiri wo gupfa kugira ngo naje nje munyategeke njewe munyabyaha njewe uri mu ciciro cya mbere njewe utari no mu ciciro uramanuka usanga muri cya ciciro canje ndimo ariko uravuga ngo ngwino mwana wanje kunda haleluya
ngwino ndagukunda, ngwino nawe, ngwino nawe, abakomeye, abami n'abategetsi, ab'imbata n'ab'umudendezo. Yesu urirehereza isi yose, isi yose uraducungura. Urwo rukundo ni urukundo dukunze. Umuririmbyi avuga ngo hazaba umunsi tuzumvaho impanda. Ngo ijoro ryose rirabagirana, ngo Yesu ubwo azaza mu bwiza bwe bwose azimba ingoma. Uwo mwami waje, mwami Yesu, mwami ugira neza. Ni ukuri navuga ibyo Yesu yakoze, nahera mu gitondo rikarenga, navuga imirimo y'Uwiteka, navuga ibyigo by'Uwiteka, navuga urukundo rw'umwami wanje. Ijoro twarikesha, ariko mwami, mwami wowe uzi ureba mu ndiba z'imitima yacu. Ngwino, ngwino, ngwino winjire muri nje, ngwino winjire muri twebwe, wiberemwo, ngwino ube muri twebwe, ngwino ube muri twebwe, uhindure ibidahindutse, utunganye ibidatunganye mu mitima yacu, kugira ngo tuzabane nawe muri ico gitaramo. Ngwino uhindure ubuzima bwacu, ngwino wongere twiyereke, tubone imbaraga zawe, tuwongere tubone imbabazi zawe. Umuririmbyi avuga ngo yapigwa hodi kwangu mgeni afika, akiniomba nimfungulie, umande umeshuka kichwani usiku na nywele zangu zimelowa maji. Haleluya! Huyu si mgeni, ni Yesu Mwokozi. Sauti yake nzuri najua, ninamfungulia naona ni Yesu. Haleluya! Yemwe dukingurire umwami wacu, tumukingurire, dukingurire imitima yacu yiberemo. Mwami nyiribihe, mwami nyiribihe, arwa ni kweli mimi ni wa Mwokozi milele. Kubwo urukundo rwawe Data, natwe turavuze ngo ni kweli sisi tu wa Mwokozi milele. Haleluya! Amenitaja ndugu mpendwa. Ai, mwami Yesu we, amenitaja ndugu mpendwa. Mana ndagushimiye yuko nanjye wabonye kwiye, yuko wabonye kwiriye, yuko nanjye ai, Mana ugira neza, Mana nyiribihe, uwera w'Isiraheli, Imana ishobora byose, Mana Isaka na Abrahamu, uri igiciro cyinshi mu buzima bwaje, uri igiciro, kuko watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro. Niwe ushigikiriza intambwe zacu ukazizigama, kandi ni wowe shingiro ry'ubu buzima. Mwami tuzakubona, ni ukuri tuzaba mu gitaramo kizira iherezo. Ni wowe ushigikiriza intambwe zacu ukazizigama, kandi ni wowe shingiro ry'ubu buzima. Ai, watubereye ibyiringiro Data we, watubereye ibyiringiro. Iyo tutakugira, iyo utatubera ibyiringiro, tuba turi kure, tuba turi kure. Satani iba yaraturoshe ikatujana kure, tukabaho tutagira ibyiringiro, tukaba muri bwihebe y'iteka. Ariko watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro. Ni wowe ushigikiriza intambwe zacu ukazizigama, kandi ni wowe shingiro ry'ubu buzima. Iyo turyamye dusinziriye cyangwa iyo tugenda mu mihanda, ngo turindwa n'imbabazi zawe. Wakoze mwami, navuga ibyo yose yakoze, ni ukuri birahambaye, biratangaje, ariko imitima yacu iguwe neza muri aya masaha, muri iki gitondo ciza, muri uyu mugoroba kuri bene Data mwiza. Ubu mugoroba udasanzwe, wiwufata nk'indi migoroba yose, wifata iki gitondo k'ibindi bitondo, kibe igitondo mu buzima bwawe,
kidasanzwe, wongere kandi bundi busha, wongere kandi wibuke imbaraga z'Imana, wongere kandi wibuke ibitangaza by'Imana, wongere kandi wibuke ineza yakugiriye, wongere kandi uyibare. Umuririmbyi aravuga ngo uyibare yose ntusige n'umwe. Mwene data, bari imigisha y'Imana muri iki gitondo, uyibare yose ntusige n'umwe. Wongere ubare imigisha y'Imana. Iyo Imana yakugiriye nta na kimwe wari wakoze, ntacyo watanze, nta nubwo wari umukiranutsi ndetse wari umunyabyaha, ariko Uwiteka we akugirira impuhwe, akugirira ibambe. Uyibare, wongere uyibare, uyisubiremo. Bari iyo migisha yose Uwiteka yakugiriye, ntusige n'umwe. Ibuka wa munsi, ibuka cya gitondo, ibuka wa mugoroba, ibuka ya manywa, ibuka rya joro. Wongere kandi wongere. Niyo mpamvu iki gitondo kitagomba kuba kidasanzwe muri wowe, kigira ikidasanzwe imbere y'Imana, imbere y'umwami wawe, imbere y'umukunzi wawe. Mukunzi wanje we, umwanditsi avuga ngo ni koko uri mwiza, ngo mu maso yawe harakeye, ngo uri inyamibwa, ngo umukunzi wanje ni kakarungu mu mahwa. Bene data, umukunzi wacu ni kakarungu mu mahwa. Mwami Yesu we aravuga ngo mukunzi wanje we, ngo mbwira aho uragirira, ngo naho uzagiza. Mukunzi we, mbwira aho uragirira, naho uzagiza. Bimbwire mukunzi wanje we, ngo uri inuma naciye akayonga. Sinzakuvaho mwami, sinzakureka nyiri ibihe byose. Uri umukunzi mwiza, sinzakuvaho, sinzakureka. Mukunzi wanje we, uri uwanje nanje ndi uwawe. Haleluya. Umukunzi wanje ni uwanje. Bihamye mu mutima wawe, wongere ubivuge mu bwenge bwawe, ubishiremo, uvuga ngo umukunzi wanje ngo ameze nk'akarungu mu mahwa, ngo ni inyamibwa. Mwami we, uri inyamibwa n'ukuri mu buzima bwanje, uri inyamibwa mu mibereho yacu. Uravuga ngo uriya ninde? Usa n'umuseke utambitse utongotse. Mukunzi wanje we, ni ukuri tuzakubona, nta gushidikanya. Umuriro ngo si ibyo gushidikanya, ubwiru bw'Imana burakomeye, ariko tuzabana nawe. Japo tuna shida nyingi za lau matusi, lakini tutafika inchi ya mbingu. Ni ukuri tuzagera mu bwami bwawe, nubwo turi mu bihe bikomeye, nubwo turi mu bihe bitoroshe. Japo tuna shida nyingi katika mwendo wetu, mu rugendo ntabwo ari inzira yoroshe, ariko gukurikira Yesu amuyobora inzira ibikomeye akabyorosha. Kurikira Yesu gusa, gendana na Yesu gusa. Ntabwo yigeze adutererana, yagendanye na ba sokuru, agendana na ba papa, agendana n'intumwa, agendana n'abahanuzi, agendana n'abakomeye, agendana n'aboroheje. Natwe turi kumwe kandi ntabwo izadutererana, ntabwo yanadutereranye aho twagendaniye. Mu rugendo turimo rutoroshe, rurimo ibibazo, Yesu ntabwo yigeze adutererana. Bene data, dukumbuye igihugu cyo mu ijuru, icyamba tukazamura cya gitaramo. Igitaramo kizaba kiyobowe n'Imana Data na Mwuka Wera. Ntibyoroshe, ariko Yesu arabizi, turabyifuza, turabishaka, dufite ibyiringiro bizima.
niwe uzushigikira izi ntambwe zacu kandi ngo akazizigama kandi niwe shingiro ry'ubu buzima ntabwo mfite habe na gato Yesu mbereye maso ntabwo mfite habe na gato Yesu mbereye maso ntabwoba japo tuna shida nyingi ntabwoba muhumure Yesu atubereye maso Yesu atubereye maso ntabwoba dufite data atubereye maso ahorana natwe buri gihe Mana nyiribihe turakuraritse turakwihaye tuguhaye ikaze umuntu wese wageze hano yongere kandi abone kugira neza kwawe yongere yibuka imigisha yongere ayibare ntasige n'umwe uhimbazwe data uhabwe icubahiro uhabwe ikuzo tugushimiye yuko waduhaye kukumenya nta na kimwe twatanze nta n'ubwoko bwiza twari dufite nta n'ubwo tuvuka hakomeye ntabwo duturuka mu gihugu gikomeye tuva mu cyaro ariko waduhaye kukumenya haleluya turakumenya tutari dukwiriye ariko turakumenya kubw'imbabazi zawe kubw'urukundo rwawe niyo mpamvu tuvuga dushize amanga niyo mpamvu tuvuga dufite kwizera kuzima waturemeye ibyiringiro haleluya uturemera ibyiringiro ushigikira intambwe zacu kandi ukazizigama ukongera ukaba ishingiro ry'ubu buzima turimo ntabwo wafite habe na gato data umbere maso siku moja nitafika umunsi umwe igitondo kimwe tuzabana nawe si ugushidikanya ubwira bw'Imana burakomeye Mana turaguhimbaje Mana tuguhaye ikaze wongere uzubane natwe wongere utwiyereke twongere tubone kuganeza kwawe imbaraga zawe n'ubuntu bwawe bwire muri twe